urabonera Rwanda ya wakintu yewe Rwanda irarenze sha irandeje ndayibona mana uko zorabona irangona man ni krokodile wakintu jina la Yesu mundebere umuntu ko urimo satanisha ntabwo ari gusoma gitangaza haleluya uko nyerawa bagize haleluya gitangaza haleluya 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 wenda gusengera haleluya God haleluya haleluya yo byishimo byacu ni haleluya byishimo komera cyane wewe haleluya mutukudu haleluya ubona ko ubu ngubu twarakije haleluya gishari cyarambi yango ni buri haleluya ariko gatoya akukikirije n'igikureho ariko byishimo ni haleluya buriya yango ni yarambiye numva icyo yakirabise mukomeza sha mukomeza haleluya muyobozi mutukudu haleluya n'abandi mubagira inama haleluya twakatiye tubwenge haleluya oh haleluya haleluya cyagiye mani tujye twicomera mani twigwiremo mani fate kenyero twigwiremo mani ni gutya kenyero twicara mani twicara ngaho twifatira tukwe kenyero bro umfasha wowe byabaye kwicara twaje mu bicu ubundi rotorovizeri zanjye zirimo mwana ndabona zirimo ndabona zaguyemo mwana none ubu ngubu rero twakoza nenganize rotorovizeri zanjye mba mbona zirimo neza aha niho ziguyemo jina la Yesu mundebere umuntu ko urimo satanisha ntabwo ari gusoma nta iwacu nta muntu wigeze yiyahura iwanyu bariyahuye kozaho kandi byari ikirere bavamo ibindi kozaho imyotsi kozaho nta iwacu nta muntu wigeze yiyahura urabona zero boro bujya ni po kintu rotorovizeri zanjye zivuyeho we bakuyeho kuraho mu bwonko ndi kumva bitangiye gukora siriko wa kintu bande ndakubaza siriko shaka kubona bitari gufata wa kintu ziri gukozaho ngiye byabaye kozaho nje karanazimya ariko urabonera Rwanda ya wakintu yewe Rwanda irarenze sha irandeje ndayibona mana uko zorabona irangona man ni krokodile wakintu banyibona wakintu ako sibona ntiyayifata mwana Yesu korakora amabavu yatagukomanga wakintu tuzamuka twanasaritse wakintu twigendera imihanda tuve imihanda dufate kenyero twigendere mwana twizamukire mwana yo dufate mama wese bigenze bite ikosha ntabwo bambwiye ngo mwarihanye twakuyemo twabivuyemo muri Twakuyeho. ari ibimenyetso gusa twakuyeho jina la Yesu mundebere umuntu ko urimo satanisha ntabwo ari gusoma twebwe twabivuyemo ntabwo mwambwiye ngo ibiyobyabwenge mwabivuyemo twarabiretse none
reba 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 hariya God have mercy upon us.